gute ahubwo wowe uje tutaranabikora uko bisanzwe ni gahunda yange ni yandi ni bucece mu gace kandi ni sawa sawa show je ntema nkokora murabizi uyu munsi nka nibereye kuri radar hano bita ikanombe cacana cyangwa mutarisirizi numfashe tumuhonde sinzi impamvu ashobora kuza kandi ibiryo byawe ni funguro ye mane tuba twibereye kuri seti ukaza udutungura udutungura twibereye mu bintu bitwaki wabwira mwana saka tukaganira ashaho rya neza Ani turi mu kazi njya neza turi mu kazi nkifugite Gwino ratasheri ariko muri filime ni muri filime No rugero ni muri filime Ese bimeze bite Ni sawa Ubwo hatwitse kabisa byo kwa kwa ko nitubona muri filime ko ntiba bimeze nubundi Oya nyine urukumva iyo twebwe turi mu gukina nyine ntago tuba dushaka ibindi bintu ku ruhande kwa iminota iba yadutwaye None nawe nibura no kumbwira ati nge ndi buze tuganiye none uje utambwiye none umva umvaga ndabigenza nte ubushize naho ati ndashaka kuza kuri tele ya nkare ukuntu biba bimeze bambwa ati kiroso ntago nshaka kamera zawe ahangaha reka nikorera ibyanjye ariko none nafashe nanetse menya hano uri ndavuga ati reka mpa gusange ni hahandi kubigenda koze wakwiruka wagira ute bamaze kubibona Niba bibona ariko nje nyine nubwo wabibona ariko nyine ubutaha uje ubanze ubwira umuntu sibyo nta kibazo si ubu nje usanze ndi kugira gute ndi kugana n'umuntu nke turimo turapanga ukuntu tugiye gukwinjira muki mu yindi scene ya kabiri ubu naje tugweje tu nakwicaye kuri moto na wibeshya kiroso ndakamubwira no ngwino ngwino oya nukajibashira abantu bahari ukajibashira abantu bahari simbabonye njewe nje nari mwicaye ngwino Genari mwicaye. Wino nutaza cameraman agukurura. Cameraman mukuru ndabona yanze kuza. Muzane ibintu bigaragare. Kimwe nese ni ngufu. Oya, ntago ari ngufu. Ntaza bisobanura. Nsanza kwicaye kuri moto. Naze. Oya nabyo kwicara naho. Eh, nabibonye. Kwicara naho za twicara ni yo hehe. Bimeze bite se? Nsaba. Cyanabonaga mwahuje urugwiro kabisa. Ikibazo cyawe ibintu byose ubizana mu burayi. Kandi abakobwa bazakubwira bwirana. Uzisanga bose barakumenye. Ahubwo barakubwira nyo. Ya kareka ngeze ngo nge yo kamwe kambwiranye njya nkiru bavunkareba kandi bataziranye. Uri ndaye bavungu. Ndi ndakurusha. Nk'abantu bakunze basasa muze ku ni motari ni matari ndaye. Caca uri ndaye. Urabihakana? Nge nago ndi ndaye. Uri ndaye ambaje noneho. Njewe nago ndi ndayambashe. Indaye y'umugabo bayita ndayambashe. Kuri uri indaye. Ndi ndayicari yahubwo. Urayicari. Cyane cyane umwana. Umwana yari yakwicaye. Ese wa. Ya mana nago ngeze mu icara ngewe imbeshyera. Nago twari twicaranye. Kandi nababonye. Uya twebwe ubundi urikumva ubundi urebye twebwe twari turi gupanga gaskiri buti kuntu ari bunyicareho nkahita muhirika. Noneho ahubwo wowe uje tutaranabikora ariko umve ikintu uhita uvanga ngo bicaraye kubera irari ubufite nawe yari kwicaye akuguma ahubwo ari yagiye no shooting njewe ahonde reka mubwire kiroso sibyo ahubwo muri scene kiroso arabibonye Nabibonye njyewe. Kirose araryama akarota. Yarose abyuka arotorera abantu inzozi yarose ngo nibyo bakoze. Nze kwereka abantu amashusho. Nze akwicayeho kuri moto. Nuyerekana. Nuyerekana ngenda abantsinze. Ngenda yerekana ndaza kwerekana. Ngenda abantsinze. Baraza kubireba kandi baraza kubireba babibona. Ubwo niba waramfasha amashusho atemewe nabyo nyine tuzabimenya. Ariko ibyo ngibyo nzi ko nta bihari byo kwicarana naho nawe kereka niba warigeze utubana wenda turi gukina bikaba ariyo mpamvu bikaba ariho wenda byahereye ariko bitari ibyo amashusho nifatiye rero bucece amashusho nifatiye bucece iyi niyo wa mwana wari kugukubita biba ari imikino mana bakurunze amabuye uyu niwe wandi wakandagira kunuza ku buhungu bwawe biba ari imikino ntabwo abakomeje kuko ababizi ko ubuhungu bwanjye ni ubukobwa bwe ni buburu ubuhungu bwanjye kimwe kizaba impfubyi ikindi urikumva nakwigipfakaza iki kindi ndaza kwereka abantu yari yibanze ahanga kuko cyo yari yibanze ahanga
Ora niho umugabo ababara neza. Niho ababara neza. Yahaci. Shaka kubara kwimye ariyo mpamvu wari wahibanze. Ndamukandibere. Sha nange barabimbiye sha ko bibikora. Eh. Cyacha bimeze biteze. No kurumana ariko ngo hari giye bifasha umuntu. No gupfurana umusatsi. Eh. Ni urugero ariko. Eh. Ni urugero nyine turimo kwatinga. Urugero kamba bazurya. Boret, ndamwishyura mutari. Kigaragara mufitanye ikibazo. Oya na kibazo nge mfitanye. Ntabwo ndi kubateranya. Ikibazo ntacyo twe tuba turi. Nokuri. Twebwe tuba turi gushyiramo. Twebwe tuba turi gukina ibintu. Ariko se buri gihe hari no kunda gushutingira. Eh, buri gihe nge shutingira nga. Chacha ni ushutingira no mutari series. Eh, ushutingira hano. Eh, nge shutingira hano. Nandi marokasiyo yandi tujya tuyajyamo ariko uyu munsi nyine twakoreye hano. Eh. Anga ni kwirebe ni kuno. Oya, wi havuga nako ari ngombwa. Nako two kwahava. Nako ari ngombwa kuhavuka. Byumvikana. Ndabikira hanze. Ahantu yarare gusambana nako twavuka. Ariko kirosa. Ni urugero. Hariya wakuyemo. Ni urugero. Aho ndambana. Aho nakiri. Ni wari bintu tujyahese. Ibyo bintu reka mbabwire. Ibintu kirosa mvuze ni mu byemera. Nta kintu muri amufasheho. Ntacyo muri bufateho. Nge na niruka nuko ubu ntunguye nge ukantunguza ibintu. Ugusanze mu byaha. None se unsanze mu byaha se gute? Ntago byaba. Ariko se gukina ni ibyaha. Eh mwami mu kwa gitinga. Ase wa gitinga. Timuni ndagusuhuje. Eh ura numukire tuziranya afite imodoka ukumva eh abakire baramenyana ubundi. Eh abakire baramenyana. Afite cano yitwa Muni Galaxy TV. Muni Galaxy TV. Ewan. Bitwaye iki se nge ntanyamamaza. Nange rajya nyamanyama. Rata bagiye kuri mu Burundi yabwiye. Bagiye kuri Muni Galaxy TV. Eh Muni Galaxy TV. Eh barebe ibintu. Barebe urugo rwange rata. Bagende barebe urugo rwange. Barebe uriya mupatri ukuntu aba yahashumitse. Eh naho ubundi rero kirosa rero reka nkubwire. Nge mana ibyo bintu ntago kunda nyine jubanze uteguza umuntu kuko ari giye harahantu uzajya ukayiturumburamo urukumva bagahita bagusandaza gahunda yange indirimbo ya King James gawe barurugero gahunda yange ni bucece mu gace urumva kagiye ntima nkokora bucece mu gace bitanje ibyo bintu byo gute mu kokora umpora mbikumva none nange ndamutse mbaye umunyamakuru nka kubaza wambwira ko ari icyo utema ugakokora iki njye ibyanjye mitamegaragariza cyambere sindi igiti sindi ipera utema ukokora ariko nkuguyeho bitankugwaho nka bigaragaza mpamvu nguyeho nuko nyine ugenda utareba Ese ubugende ureba wari kungwaho. Ibyo wari urimo bizagukora baraye. Ase wakijijwe. Ariko se nzakizwa kanga. Ubu ni ukugira ngo anteranye kuri mama. Rata mama nubibona iki kirambeshyera. Uyu nguyu mbere yaguraga inda ariko ubu sinzi niba ariko imikino. Ni urugero ariko. Ni urugero natangaga. Ntabwo ari byanyabyo. Uheruka gusenga mu rusengero ryari? Mperuka gusenga mu rusengero. Ejo bundi ku isabato. Uheruka gusambana ryari? Ntabwo sindanabikora. Urimanze. Urabizi ko yigeze unyoshya ngo tujye kugura indaya nka kwangira. Sinzi ukuntu njyewe. Sinzi ukuntu njyewe wambwira ngo. Uri kumva? Sinzi ukuntu wambwira ngo njyewe ngo naje noneho kukwibeta mbijyamo kandi warabinjyanyemo nka byo. Uri gukina filime kati. Ibyo bintu ntabwo byari byanditse muri script ibyo kujya kumbegera. Ntabwo byari byanditse. Ibyo bintu ntaza kubisiba. Ok, reka twigire gucaca. Muri iyi minsi bihagaze bitese. Shani sawa igoma cyaje ni ntuza ariko ni sample waduhaye cyane cyageze hanze ni integuza ariko indirimbo yararangiye turimo turakora video ngomba kwiga kabisa hari cyo no kuzayumvira iwanjye abafana bakayanga nyumva njye yanyumvise mba numva ari nziza ariko umuntu wese anyumvishije ahita ambwira ati wabuze ibyo ukora ntabwo ariho ujya gutegera mu gisimenti se mu gisimenti byari akazi ariko uyu wagiye gutegerayo ujya gutegerayo byari akazi ntabwo karangiye na Sodoma ariko mw'abantu ubu iki kintu kizi ko njyewe iyi mico yacyo njye turi mbishyira hanze yakase ko nyine yaka impamvu yaka we biriya binakora agira ngo njyewe turafata kubera ko nyine sindamugaye ibintu byose nyine ngenda mwoshya nkamushima ngo ukoze neza akagira ngo nanjye ndabikora ko mu ndaye oya yakarambekera iyo no ndakamubwira Sodoma sindanagira ndanawe muri Sodoma ndagenda mubazaho yagize tuzahura mubaza ahantu yabikuye ntabwo ndaba nsinzwe kuko ashaka no kumbeshya niba atambeshya wowe uri kumubeshyera umva
biraguhamye nubundi wemereye cyane bimpama bita ntarabikoze ako wa mugani wanyu batakureba nabe nacyo banyu bataza kureba ari kuvuga ngo ako kantu ubushyizemo nako kaba ari saza kubimenya ari ataza kugira ngo nibyo nako ari kuvuga ngo ataza kuyimenya ataza kugira ngo nibyo iyi bore mwe mu gushutinga ni episode ya kangahe ni episode ya 8 kuri season ya 5 ya Motari series ya Motari series yanze ryari Ingi twebwe byacu natwe dutema dukokora. Nalike byacu dutema dukokora ejo yabigezeho. Eh ejo zageraho. Eh. Bakunzi basasa muze kunyarukiraho ejo. Sangahe. Oya nago nabwira isa ariko ngende kora. Nge na uploading ka video, video zanye nzire kora saa 3 z'ijoro. Eh nda kuye video nda kubereka ndaza kubereka hari amashusho nakwibye nafashe ibyo warurimo ndaza kugenda nyacishamo ibintu bazageho bareve mana gasane nubwo kumba waruna hari na mbere se nende hari hejo muri etage ndaza kwibona amashusho nayafashe ibaze ehe uraza ukiba umugono n'umugono nyine se yatwi none ngi paparazzi mbandi mu kazi subize na paparazzi eh mbandi mu kazi okay reka wenda nkureke usubire kuri mwiciye umwanya nyine shuti yawe reka madusoza ikiganiro cyacu ugiye ikintu ubwira abantu badukurikiye n'ibintu uri kubategurira cyane cyane iriya ndirimbo buriya niyo yankomye nange noneho dusoza ikiganiro cyacu komeza mu shuti yawe iriya ndirimbo rero nayo ni vuba cyane nka yibatera hanze nanze kuyibaha arodio ndi gukora video bigeze mbega nko muri kuri 50% kugira ngo video irangire kubindi wenda bazabyandika muri comment ni kuri iyo ndirimbo nisohoka nibabona nshoboye kuririmba nzabikora kandi babona ngomba kuvuna CD nkasu nkafatizuka nkasubira guhinga nabyo nzabikora kuko nubundi nibo tubikorera kandi babona nibabona uzaje yumvira wenyine nabwo bazabikora niba ubona nzaje yumvira mbyenyine muzamba bare basi mungurire ka bluetooth njya nyumvira ko nta nako mfite uzagiyumvira uyu mwana ariko se murakundana nubwo mwari muri gushutinga murakundana bimeze bite Oya nago dukundana. Uyu nguyu turakorana nago mukundana. Gusa none ntitwangana dukundana urukundo rw'abana b'Imana nk'abantu bakorana ibintu nk'ibyo ngiye. Ariko gukundana wowe ushatse kuvuga kuko nkuzi uburaya bwawe urumva nyine mise mbutekereza ntago ari bwo ntago ubwo buryo ari bwo dukundana. Ariko buryo umuntu muzima cyangwa umuntu nkawe mu myaka ugezemo. Nubwo utagipfa kwishyira hanze. Uhora ngo uri muri 17 niko uhora ubivuga. Njewas? Eh. Ngo mora ndi kuri muri 17 gute? Imyaka irashize ndatari tuziranye ngo 17 ngo mfite imyaka 17. Njewe na ndora kare ko ubushize sina kubwiye umwaka uje nakubwiye ko mfite 17. Eh. Ubu ngubu nibwo mfite 18. Yorata. Yewe imyaka inga ishize ari 3 mbwa ngo mfite 17. Njye nakubwiye ko mfite 17 ejo bundi muri 2021. None se ubwo kuva gufata bintu nako bene mu konya komeye ngo kubera bira kabiri ugateranyaho rimwe nakuga urumva atari rimwe se atari rimwe kuri rimwe reka nkureke ikomeze shuti yawe ariko rakoze no kunganiriza n'akanya kawe ubu mpaye gatoya ariko nari nkubwiye gituma ariko n'ikindi ngushimiye uciye bugufi uratuganiriza mbo tuzaba tukomeza tubereka ukuntu gahunda ziteye ejo umuziko bazawusangaho wabubagejejeho wari gushutinga ndayibataho urayibataho cyane rwose gahunda ni yandi utema ukokora nanyo nema nkokora ariko ariko nyo si nema nkawe kugutema n'amabere yabyo nanyo nema mababiguza nizere urugero rero ni nk'urugero natangaga nabo ndi butumwa utanga se ubutumwa nabaha nuko wenda nta kintu mfite cyo kubwira abanyarwanda nibikorwa gusa murakoze murakoze rose bayi nyine ubwo turi kumwe yabaye ngere bakunzi basasa rero gahunda murayizi ni yahindi ngiye ntema nikokorera nkubwira ati nyarikira kuri Inyambo Construction Limited ubundi baguhe ibikoresho bijyanye n'ubwubatsi kugira ngo inzu yawe ibashe kuba urutare tubafitiye amatafari meza cyane akoze mu bimba ryiza cyane ndetse n'amabuye na kokasi nziza cyane duhamagaye kuri nimero uri kureba kuri screen zacu ubundi ibintu byawe tubashe kubigezaho ubugezaho wabiguriye ni sawa sasho nkuko bisanzwe n'ikiroso nima nkokora murabizi ciao